Urambwira ngo okay. Okay. Ngakeye nkuko bisanzwe tugiye kuganira ku mateka y'u Rwanda, aho tuza kuganira ku ruhererekane rw'amateka ya vuba y'u Rwanda. Ndifashisha igitabo cy'umurage ndangamuco kuva kera kugeza magingo aya. Magingo aya ni igihe cyandikwaga, cyanditswe na Professor Kanimba Misago Celestin na Lord Fanpi. Bakaba Professor Kanimba Misago Celestin yaritabye Imana, yayoboye ingoro ndangamurage. Lord Fanpi we niwe wakoze igishushanyo mbonera kiri cya Musée National du Rwanda, ko yitwaga icyo gihe. Kuri ubu ikaba yitwa ingoro yitwa inteko y'umuco, isa ni ingoro y'imibereho y'abanyarwanda yo hambere. Ikaba yubatse i Huye. Nicyo gitabo ngiye kwifashisha, tuzanifashisha tureba amateka, amwe mu mateka gikubiyemo, tunareba ese mu ngoro y'imibereho y'abanyarwanda hamuritsemo iki. Tugiye kwifashisha inyandiko igaragara mu ngoro y'imibereho y'abanyarwanda imuritsemo, yerekana uruhererekane rw'amateka ya vuba. Turatangirira mu 1863 bwabaye ubwa mbere u Rwanda ruvugwa mu gitabo cy'umuzungu Speke ku itariki mu 1976, ku itariki 11 Werurwe. Marton yakambitse ku kiyaga cy'Ihema yirinda kwinjira mu Rwanda. Mu 1894 Umudage von Gotzen yambukiranyije u Rwanda kuva mu burasirazuba kugeza mu burengerazuba. Niwe muzungu wa mbere wabonye ikivu Kigeli Rwabugiri yamwakiriye ikajyayo kuri uyu munota. ni mu karere ka Ngororero. Mu 1895, nyuma y'umwaka umwe gusa, himitswe umwami Mibambwe wa gatatu Rutarindwa. Nyuma y'umwaka umwe utaratinze ku ngoma, mu 1896